Najuguye ikaza dukurikirana kuri Gringo TV show nk'ibisanzwe nitwa Gringo. Ndirumbaze nkubwire ko iyi ariyo channel imwe rukumbi mu Rwanda ifite intego kuba yatangaza amakuru yizewe kandi y'ukuri. Niba ukunda ukuri rero ndetse ushaka amakuru yizewe nahanga wahageze, kora subscribe kugira ngo tubashe kubana umunsi ku munsi hano kuri Gringo TV show. Tudatinze rero uyu munsi wa none turi muri ka kanya twise surprise hit. So what do you think is gonna be new hit now? Rero uyu munsi wa none amakuru ari nuko umuhanzi w'umunyarwanda ukunzwe cyane, ukunzwe na benshi rwose, uyu munsi wa none asohoye indirimbo, amashusho, indirimbo nziza cyane. Ese urakeka rinde surprise hit uyu munsi? Rero indirimbo ya Afrique yayise Banyica, indirimbo nziza cyane ifite ishusho aho abari kuririmbira umukobwa rwose mu mashusho. Indirimbo rero yatera benshi amarangamutima, ukiyumva umva ko ari indirimbo yagiye gukora yateguye. Tukaba turi kwibaza ise indirimbo nayo izaba hit ya danje cyangwa se izakundwa nk'izo yari yakoze mbere zigakundwa, nk'urugero Agatunda, Rompe, ziriya zari indirimbo rwose zari zicorangitse dore ko zakunzwe na benshi mu minsi yashize. Dukomeza kwibaza rero kuri iyi ndirimbo yise Banyica niba nayo iraza kuba yakundwa nk'izo ndirimbo. Bityo rero mu gihe tutarabona ngo biragana, tutegereje kureba aho bigana. Reka turebe ko nayo yamera nk'izo ndirimbo umunsi ku munsi tukajya tuyivayibinga nk'uko ziriya twajyaga tubigenza. Iyi ndirimbo rero ya Afrique yise Banyica ni indirimbo ashyizeho mu masaha ashize, ndavuga mu masaha saba gutyo nibwo iyi ndirimbo ayaprodinze. Uyu munsi ni tariki 21 z'ukwa karindwi nibwo iyi ndirimbo ayishyize ahagaragara. Indirimbo rwose twese twari dutegereje ko twagiye tubona kenshi arimo aragerageza kuba yagira icyayivugaho nubwo atabikoze cyane ngo ajye mu bitangazamakuru byinshi nk'uko abandi basanzwe babigenza. Gusa nawe ugereranyije yari yayitwikiye bishoboka, uretse ko atarengereye, hari abandi barengera bagakabya bakavuga ibitabayeho, ugasanga bakoze nk'agakorwa runaka kugira ngo abantu benshi bahite bashiduka babarebe bakurikirane ku mbuga nkoranyambaga. Gusa uwe ntabwo ari kubabigenje, yakoze ibisanzwe, yakoze ibyoroheje, ariko uburyo baravuga ngo akeza karivugira ndetse n'akeza karigura. Reka turebe ubwiza bw'indirimbo niba buraza gukomeza kwa bwayi shyira mu ndirimbo za mbere mu gihugu cy'u Rwanda nshyashya. Kuba taratwikiye ngo usange iri kwamamaza cyane bikabije ntago byayikinege ngo bitume idakundwa kandi yari yo gukundwa. Rero tuyatategereje turebe niba nagiye kuba hits, then nayo tujye tuyinjoyinga umunsi ku munsi, dore ko uyu musore amenyereho gukora uturimbo twiza dutera imosi y'abantu, rwose abaririmba n'akajwi gatuje kagenda ukuntu ku buryo buri wese ahita amwiyumvamo. Uyu nta wundi na Afrique, umuhungu rwose wagafashe ku myaka ye ikiri mikeya cyane. Bityo rero iyi gahunda ya surprise hit uyu munsi numvaga ko ari aha twayicumbikira. Amazina yanjye nitwa Gringo nk'ibisanzwe, nagira mbaze nsaba turakora subscribe uyikure kugira ngo ujye ubasha kuba natwe umunsi ku munsi hano kuri Gringo TV show. Icyo nabifuriza ni ubuntu bw'Imana, amahoro y'Imana kugubwa neza muri byose. Ciao ciao, ndabakunda.